aperi nayo gahunda zayo yazipanze inyuma iyo kwibuka nwa kwibuka genocide akora abatutsi aperi ngo irashaka gukora ikitwa self evaluation aperi ngo irashaka kwicara ngo hazaba umwiherero wa undi wihariye hagati ya chairman nabandi bayobozi bakomeye muri APR bazahamagara byinshi n'umutoza baganire iyi saison imezite yagenze ite kuki bashaka kubishyira icyo gihe ngo aravuga ngo look tugiye gusohoka muri Champions League APR atwe champion akamemo se gaje gutsinda match nk'eshatu gusaba kayitwara baravuga ngo tukimara kubona ko twatwaye igikombe donc match zacu zo gutwara igikombe zuzuye tuzicara tuganiye n'umutoza nabandi bayobozi twicare dusesengure buri mukinnyi wese umunyarwanda umunyamahanga ngo barebe ngo nibande twagumana nibande beza nibande badufasha nibande batadufasha APR ewan ngo nibwe izahitana isettinga gahunda yo kugura abakinnyi bibikomerezwa umwaka utaha amakuru mfite nuko APR soko rya mbere rwibomba kwatakamo ni bya West Africa APR ngo yarebye ukuntu yanga ikomejwe n'abakinnyi muri West Africa bapa komezuzwa ba Aziz Ki bakunda kwitwa ba Aziz Kikiki barabate n'umuntu muri aka karere kacu n'abakinnyi benshi bagiye hari bakomeye ati ikintu cyo gukora nuko njya gushakira West Africa West Africa ari abakinnyi muri iki gihe kuko bongeye gusubira mu bintu byo kudevelopa abakinnyi bakiri bato abakinnyi babo navuga ngo baba legende babanya bakinnyi burayi babonye amafaranga b'abenegihugu mu bihugu byabo birabyo muri West Africa za Nigeria za Cameroon za Burkina Faso kiriya gice za Cote d'Ivoire n'ibindi muri iri Afrika ntware nyine yabari abakinnyi bagiye bashinga ama academy n'ibihugu bigashyira imbaraga mu kudevelopa taraza abakiri bato icyo rero APR ikora ngo irohereza umuntu ugomba kuva mu Rwanda ngo azajya muri Cote d'Ivoire yishyurirwe hoteli arebe match zo muri Cote d'Ivoire akurikirana reba abakinnyi muri Cote d'Ivoire niho bazahera azahavajya mu bindi bihugu bya West Africa APR ngo iramanura intwaro zitari nyinshi ariko none kandi zajya kuri umukinnyi uhenze w'umuhanga uza gukora difference ngo niko bamaze kubipanga ngo niyo gahunda ihari ku buryo rwose iyo nama iyo kureba ngo nibande turekura nibande tugumana baba abanyarwanda n'abanyamahanga niho bazavuga ngo okay aba turabagumanye aba turabarekura none bamenye ngo aba dusiganye bangana bate iminyanya ubwo isigaye yo kugura abakinnyi ningahe hanyuma n'abakinnyi bangahe bakomeye mu myanya runaka turi buzane batuma ikipe ikomera bakurikije iyo nyigo n'inama bazaba bavuyemo ikizavamo muri uko kwezi kwa kane gushira nibwo umuntu uzajya muri West Africa muri Cote d'Ivoire agomba kuba ari tayari akagerayo agatangira gakora ama contact ku buryo APR ngo irashaka ko ukwezi kwa gatandatu igihe cyo gufungura transfer kizagere itagiye kunegosia ahubwo igiye kwishyura nicyo ishaka gukora ngirohereza umuntu mubera z'ukwa kane ku buryo avuga ngo ukwa gatanu kose gukoreshwa nk'igihe cya negotiation n'abakinnyi dukeneye n'amakipe yabo birumvikana turangizanye ku buryo kwiyambere kwa gatandatu bagifungura Amerikato APR yishyura iki ishaka rero ni iki iri kubikorera ngo irashaka kuzakora pre-season umwiherero ufite imbaraga ngo ikitegura Champions League irashaka donc kuzaba baraguza abakinnyi hakiri kare ngo ikaba niba ari umutozi niba imugumana cyangwa arazanye undi nawe ikaba yaramuzanye ku buryo ngo bazaruhuka ariko none igihe cyo gutangira imyitozo yenda niba ari mu kwa karindwi ku itariki ya mbere bakaba bamanuka niyo nka squad yose full kikosi abaguzwe baraguzwe umutoza niba azaba yaraje bose ngo bakore camp batangire bategure Champions League APR ngo ibabajwe n'ukuntu yari bitandatu bya piramide ariko tukibaza tute semana yanjye nubwo ibabaye zino nshuti zacu uba bakinnyi izagura bazangana n'amakipe 12 y'ibigugu ku mugabane wa Afrika kuko APR igomba gutombora mu bigugu 12 ariko umupira wabo mu gutungurana ishaka kugenda ikagura abakinnyi
batatu bane beza bakomeye ikagira abanyamahanga bongera amasezerano mu bifite ikagira nabandi bari mu Rwanda nkabangaye babiri batatigura ugasanga iguza abakinnyi tuvuge nka batanu beza abiyongera kuri APR ya Rere cyangwa batandatu ikabikomeye ibyo nuko bimeze so abenshi rero ngo barahuriza ko APR shaka kugura imyanya ari naho nsoreza bita twinjira muri Fortebet ngo imyanya igomba kugurwa niyi rero APR ngiraba ngo umuzamu nta kibazo kabiri gatatu ngo nta kibazo umutima wa defense ngo APR iragura umukinnyi nkuko ari yaraguze Benjamin umunyamahanga umukomeye ugomba gukinisha Yunus cyangwa Clem ngo ni umwanya umwe babona ko bashaka kuzakinamo abakinnyi kuko umuntu wabimbwiraga ni umuntu uri mu nzego nyine zifata ibyemezo urumva mbere yo kujya mu nama gufata ibyemezo bya nyuma mama mufite namwe uko mu biganire hagati yanyu baba ati uwo nguwo umukinnyi uza gusimbura Benjamin baravuga ngo hagati tuzagura undi muri kasero ukomeye ngo APR ingane izashyira ingufu ngo izahitegura umukaseri ukomeye ngigure n'umukinnyi umwe ujyana imipira imbere ubwo ni nimero 10 ukomeye ngahubwo Shibub yaguma ku 8 burya Shibub ngo yabasha no gukina 8 ngo bagure nimero 10 ukomeye ubwo babaye bangahe babaye batatu mu defenseri nimero 6 nimero 10 ngo bakagura mu wingu umwe ukomeye ubwo babaye bane ngo narutayizamu umwe ukomeye ni batanu APR ubundi ngo budget yayo irashaka guterura amafaranga nka miliyoni nka 250 z'idolari ibihumbi 250 by'idolari nka miliyoni 300 z'amanyarwanda ngo ikamanuka ku isoko igura abakinnyi batanu b'ibikoko b'imiriro baza gukora difference Nyarugenge ngibi biri muri APR ngibyo biri muri munye muri imyaka ibiri APR izajya mu matsinda birashoboka ko byaba uyu mwaka cyangwa uta ariko imyaka ibiri nishoko ya nuwambere nitajya musa nuwambere iyo guze neza bimbaze urumva update ntanga inkuru ntanga update nyene nkurikirana si nyene umuntu uzaza kumbwira ngo watangaje ngo ibintu bitari byo donc ni ibiganiro bikirimbanyije bitararangira ariko ni ibiganiro biganisha heza ikipe kazungu yihebe yakunda ikipe iba ku mutima wa kazungu n'abakunzi ba nyamukandagira nuko amakuru meza ariko nzajya mbyenda mba update aho bigeze ibiganiro bigeze keza cyane yashoboka APR n'umutoza w'umufaransa utoza ikipe bita ASEC Mimosa iri muri kimwe cya kane yatomboye yihe abafana ba APR muzareba iyo match uyu mutoza ufite imisatsi yo mu mugongo imeze nk'iya Yesu wa mugabo wagiye ukina filime yita Yesu niwe biri like iri kwa zato za APR nta gihindutse ibiganiro bigeze kure ndetse ni nabyizi cyakabiri abakinnyi bari mu biganiro na APR maze kumenya ngo mutoza yitwa Julien Chevalier maze kumenya ni itumana zazo shakira ifoto ku musore tugaruka kazungu ni nacyo acaka rongo cyane icyo giye kugeraho cy'abakinnyi kubakinnyi ikimwe ifoto tuyihaza abantu bireme byose kubakinnyi ariko basinyi unkunda utankunda sinshaka kuvuga ngo nanyarwa uwo mutoza uramwemera se cyangwa umwemera ah nkurikije iki pisa umuntu wageza mu matsinda ishuri agize kwishura bigize zikurikiranye kimwe cyakane nongereho ngo yabaye wa mbere mu itsinda ririmo Simba yego yego Wydad yabaye gatatu abo wa mbere nibwo wa mbere mu itsinda ririmo Wydad Casablanca APR abakinnyi ngo abakinnyi abakinnyi ntabwo ndi bubavuge ndacyari mu ntuhuza ariko mbibabwiriya abakinnyi APR iri kuvugana nabo nibaramuka bakinnyi APR bakemera koko ibiganiro bikarangira bikajya kuri final agasinya bagasinya mu kataba birashoboka ko tuzajya tubona umuntu wese uri muri Nyarugenge kandanda y'igifute birashoboka ko umuntu azajya abona abantu bose b'Inyarugenge bambara black and white n'abakinnyi bazwi kandi bakomeye icyo nahamiriza abakunzi ba APR nta mukinnyi utazwi uzongera kwikanga icyo kintu namenye reka amafoto mbanze nyayeze nikora babanze barebe uwo mutoza niba muzi umuntu bita pakomeza uzwa kugira ngo yange mugure n'urugero kugira ngo mwumve APR hanigeze imyumvire yayo niwe wabaye meilleur joueur wa championnat Côte d'Ivoire umutoza namuhaye nikora meilleur défense yabaye yawo yawo APR hanigeze ni hitima nta mukinnyi mwiza wo muri aka karere utari kuri level
yaya makipe yikarifia kajira muri kimwe cya kane kimwe cya kabiri uzongera gupfa kwandagira muri Afrika zo ubagize donc umukinyi wo muri aka karere niba ari meyer jouer wo mu gihugu cy'Ubugande niyo wiza gihugu ubwo ni uzakandagira muri APR Ritima iyo niyo migore abantu dushaka nabisubiramo ndambiwe nabo abantu bitonde uwo mutoza muterekeho amafoto na yahaye yewe ikintu mbabwiye ntabwo ari je ntabwo asinye kazungu batari bafata yitwa Julien Chevalier reka nyivuge mu kinyarwanda kiza bamuterekeho kugira ngo banamubone sinshaka abakinyi babeshya amakipe bayiba bayiba niyo mpamvu uravuze ngo bakipe atatu umuntu utankunda byose imbizi yego mu makipe atatu APR ya mbere Rayon Sport ya kabiri Police ya gatanu ariko wenda yaba ni ya gatatu aho izaba hose buri kipe ndashaka abakinyi 11 bashya abanza kazungu ukora akayira je wimbwire ngo kanaka ko numbwire ngo ruboneka ndagurugero rworoshye APR itsinzwe gatatu itsinzwe ibitego byinshi ruboneka hari n'urugero naze rw'umwe gusoma zigiye muri APR kandi tubona ko ari inyenyeri hano oya niwe mukinyi muri APR ariko rero mufate umugeranya Ama kinyi babiri batatu beza bafite. Mufata umugeranye na Mokoena undi tuva utera makufa ni Mokoena. Mokoena. Utera makufa ya ya Melody na ni kipe gihugu. Burya Temba Zwane ni sawa. Ariko kiriya kintu cyambara kane Mokoena. Utera imipira yera makufa. Ura muntu niwe mubihitima. Niyo bari ushaka kubira ngo ah ariko se Mokoena wiki. Wewe mugenje na bari dia rucu. Ba hirya bayanga na Simba. Mediane ya Simba na Yanga twakoraho. None sugo iyo turimba rero ngo tujye kujya mu matsinda. Nujya mu matsinda. Ariko kuri TV. Nujya mu matsinda. Umutoza nuri. Umutoza wawe. Niba ushaka kujya mu matsinda, gura abakinnyi nyine bajyanye n'uzo. Meza nuko uyu mutoza kuza muri APR. Ega ariko agomba kuzanamo na bunduke ebyiri ziwe. Ntabwo nabanye muri ASEC. Sindasoza. Nubwo ngo abakinnyi byombi gutangarije. Nubona kandagiye ahitima. Ibyo na APR bigeze akadomo bateye umukono. Aremeye. Uzamenye ko amanuka na bunduke ebyiri zo muri ASEC. Kugira ngo munyumve. Nubwo ngo umukinnyi wabanzaga mu muri APR agomba kuba umusimbura. Wemerwa ubu twemera. Akwiye kuba umusimbura. Umukinnyi uri muri Rayon wese twemera agomba kuba umusimbura. Uri muri Police wese twemera. Agomba kuba umusimbura. Cyo afandirisha arashaka kuba. Afandirisha arashaka kuba agiye kujya mu matsinda. Nibyo ushaka kubwira. Rayon APR ushaka kujya mu matsinda yitima. Muri kijoro kiritema barimo. Nibiramuka bikunza. APR izajya mu matsinda. Giye kubwanje kugira ngo tubone umupira rega. Nu wanta vuga ta round ya kabiri ubuzi ni sha kibe round ya kabiri na urugero reka ku round ya kabiri bazatombora he ni urugero kazu urese wimbwiriye ya mbere Somalia na za Djibouti se yo gishye nyitekereza gye tage gye ntekereza handi avuga ngo nutsirira ya matsinda niyo za Mamelodi zikina umukino zikina imikino ibiri gusa yego yego ibibanza bo ntibabikina bakina gusa kujya mu matsinda aho niwe ntekereza rero ibibanza za Madagascar za zitsindwa umunani zitsindwa birindwi ukibashye mu kipe irakomeye ndareba hari havuga ngo ara nutsindi uzakina uzahura na Esperance de Tunis nukuramiye uzahura na Mazembe yego nukuramiye uzahura n'ikigugu niyo mvuga ngo aho ngaho ikipe eshatu uyu mupira antavuga wa Tanzania niko bawubatse yego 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 ibyo kuvuga ngo urakomeye n'iki bareba n'umusaruro wawe buri mwaka baragura buri mwaka niyo mpamvu bahorana n'amakipe akomeye twebwe rero muri iyi ntangiro turiho kuririmba gusura ushaka kujya mu matsinda warabyiteguye se kujya mu matsinda se urajyana nande ibi bitubeshya ngo urabona kanaka ni mu Mavubi ngo yanatsinze igitego mu Mavubi ngo urabona ni umudefenseri ukomeye mu Mavubi mbere ugasanga mu Mavubi nta kina kandi ariko iyo tujya gupima dupimira ku Mavubi uyu munsi niba uvanguriye APR ushaka kujya mu matsinda gura abakinnyi nyine bo kujya mu matsinda banze umenye ngo ninde ni ikipe 12 z'ibigugu ugomba gukuramo imwe kugira ngo ujye mu matsinda yego yego ninde nakuramo kuri aba bakinnyi mfite ubwabyo ubwabyo aba bakinnyi bahari ninde nakuramo Simba nakuramo Yanga Yanga ubu yamaze kujya mu makipe 12 yego akomeye muri aya makipe 12 nakuramo ndabujya mu matsinda ubutumwa ati none se biganiro niba uzahinduka ugafana APR ugira ngo natwe tuzahinduka Rayon Sport niyo yajya mu cya kabiri tuzayigwa inyuma niyo yamara imyaka ijana tuzayirwanaho njye simfana nshuti yanjye nta kipe mfana njye ndi umutangazaje ndi umunyamakuru ndimo ndavuga transfer ubwo ndavuga ngo neze transfer itima Rayon Sport ishobora kuzatwara igikombe cy'amahanga igasohoka itima transfer ko ndimo ndavuga transfer hari ikipe mvuzemo hano uri kutubwira transfer za APR abafana bo bahita bavuga bati si kazi yangu ya kutangaza nere kuri ibyo uvuga Rayon Sport na Police yewe makuru ari kungeraho ndimo nakurikirana amakuru ya APR juu ikipe ya kazungu ifite amikoro ikipe ya kazungu ifite amafaranga iri ku isoko izasohoka Rayon Sport iracyarimo kurwana n'igikombe
cy'amahoro icyakabiri ntibaremerwa amafaranga ngo bavuge ngo Rayon Sports imubigano n'abakinnyi Rayon Sports nitangira ibigano n'abakinnyi tuzabibabwira turi hano kugira ngo tubabwire transfer turi mu nda y'isi there is no problem sinzi ikibazo gya ritima sinzi impamvu abantu barimo kuvuga ngo nini na nini twe turi kubwira umutoza uri mu biganiro na Nyamukandagira none tuvuga ko ari mu biganiro na police ari mu biganiro na Nyamukandagira ritima reka tubyoroshye Simba yanta afana umuzamu ni ayo umutima wanjye utangiye kujya kuri Yanga buriya kuva manara yagenda buriya kuva manara yagenda nanjye nawe biganiro kwishye uratunguranye cyane rwose warabwiye kazungu manara nge nkora nka manara nge ndi manara kazungu nge ndi manara ntago ndi umuntu buriya Pep Guardiola nava muri Man City nzahita ngenda nzagenda nawe hagiye umva itima kugira ngo bumve iyo ntango urwo rugero bumve abakinnyi bahari ubu basimana Yanga bataragenda kuko abadashoboye bazabyirukana bagura abandi bashya ariko reka tuvuge Simba ya none irimo guhatana kujya muri kimwe cya kane yego yego umuzamu ni umunyamaroke Ayoub Lacred mwiza umunyamaroke Aisha Manura usimbura niwe muzamu wa mbere ikipe y'igihugu ya Tanzania nimvuga kugira ngo abantu banyumve numbwire ngo Pavel ni umuhanga kuri nde wamupimye he kuki Simba sigura undi muzamu kandi ifite uwagenye mu matsinda inshuro zingahe akaba n'umuzamu wa mbere wa Tanzania akaba n'umuzamu wa mbere w'ikipe nasiyonali kuki yavuye mu gikombe cya Afrika kugira ngo abantu banyumve neza mbaho urugero umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu ya Tanzania ni Simba ubu bamuguriyeho undi ni wa kabiri kugira ngo noneho nawe yitekereze atazirara atazavuga ngo ni igitangaza kandi uwo Manura arusha ibigwi Pavel hanahe kugira ngo abantu babyumve nujya gufex nujya guhura na Simba banza umenye Simba yariyo umuzamu wa mbere Simba ni umunyamaroke yari muri Farirab Ayoub Lacred ni ubanzamo kabiri ni umwene gihugu Kapombe gatatu Shabara ni umwene gihugu kane na gatanu kane ni umunyakameruni Shemaron gatanu ni umuzayirwa Inonga Baka gatandatu ubu bazanye umunyasenegali ariko reka mvuge Ngoma uhasanzwe umuzayirwa Babakari sana n'amanyamakanike reka duvuge Fabrice Putin Fabrice Rwabuzi ko kano tubamwita Putin kubera gukandagira no kubera gukandagira kwa rwa ngo Putin namikinagira mukinyi wahenze cyane azakandagira abakandagira cyane gatandatu gito ko aririmbye aravuga ngo agapapuro zagace mu dupapuro dufite kataracika muri abo bantu kazunga avuze hari muri kuri liste ya Nyamukandagira hitima nari navuga ngo tubakopeze rimwe komeza kazi ntacyo ubwo apfa kuba atari Babakari Sari Ngoma Babakari Sari aperi yabihengezwe n'imekaniki yabihenzwe muri mapinusi kwa mubonyereka Putin umva ariko noneho ahora n'umutukuri niko bamutazira kanote Simba ntabwo bari kumwongera amasezerano uzi noneho bitako byo mutwe basha kumira uzi bino bitako byo mu mitwe niyo yabarinde baro ya hano ntacyo muvugana na kanote komeza kazu ntashimaka kuri ngo Petrovic ari muri APR ngo ari yerebye abakinnyi afite ba mediateur akabona nta muntu uzakerya ngo atange pass ya indi vama igitego ngo akajya ngo atoza gutsinda iby'imitwe gusa ngo babaga ari bamigi bayi murane bari bakodo none aka yaba ati akabigisha gutera imiterekano APR atsindaga ibitego by'imitwe gusa byinshi ubwo rero muzo kanute nibari kanuti ntashima kabiri Simba barage kumwirukana hambere ntabwo ari kumwongera amasezerano niwe mukinyi wahenda kubera ko buri match na Fabrice Luamba ngo abafite inunzi Ngoma ntakurwaho komeza kazo umunani ni kanuti cyangwa muzamiro icumi ntibazonkiza uruhande rumwe cyama urundi yona anta hari ingingo na nateguye nashaka ko mubihuza kamvuga nta kantu niba hari uwabona Fiacre muri abo ntacyo bitwaye ninde ubu niba hari ikipe yabona Fiacre agiye gusinya mikomeye muri Afrika y'Epfo Fiacre nta kipe nimwe amwipima ni rwo rugero niba hari uwamubona ariko ananahembwa make 3500 niba South Africa reka misobanu munyumve reka misobanu munyumve niba hari uwamubona Fiacre Pavel akabwa kabiri kubera ko Pavel ukimukeneye niba hari uwamubona Fiacre Kadima akabwa kabiri niba hari uwamubona Fiacre uyu murundi wa udandabira na polisi Onezime ubeshya muzamu kipe y'igihugu Rukundo Onezime akabuwa kabiri kuri we kozo izo eshatu zifite abazamu b'abanyamahanga ubonye sifia kiri umunyarwa n'umwe muri izo umunyamahanga akabuwa kabiri ntacyo bitwaye niba uzatunga abazamu babiri b'abanyamahanga ntacyo bimbwiye ariko abahari simbemera nicyo gisobanuro bitewe naho ikipe zishaka kujya igikombe cy'amahoro irashaka amatsinda polisi nitwara icy'amahoro irashaka amatsinda APR yaje itwaye icya shampiyona irashaka amatsinda niba rero atari amatsinda y'amagambo arayi bikorwa niyo mpamvu nabahaye urugero kuki Simba na Yanga zijya mu matsinda zombi icyarimwe izindi zikabinanirwa akaba ari Tanzania yonyine yashobora kugira ikipe ebyiri muri kimwe cya kane izo kipe ziragura nkubise cyumvirizo nunganira kazungu amasegonda mbahaye imyaka ibiri
Nituri bibiri na makumya abiri Na kane Bibiri haru yu mga kapele je guchina Undi mga kane bibiri na makumya abiri Na kane gatanu na gatanu Uyu mga kujie kuzi Na kane na gatanu E yini na kane na gatanu Yeguza kulichira njini Muminya kibiri Iyi myaka ibiri. Gatandatu karindwi. Muri imyaka ibiri. Apeli zajya mu matsinda. Birashoboka ko byaba uyu mwaka cyangwa utaha. Ariko imyaka ibiri ntishoboka. Nitajyamuse. Nuwambere yo guseze. Uzabimbaze. Yo guseze. Icyo nashaka kuri yego. Ingingo navugaga. Narateguye ingingo ivuga ngo Rayon Sport. Iyo tuvuga Apeli biba byiza tujyanye na Rayon Sport kuko nizo zisanga zitanga ritime y'umupira wacu. Rayon Sport abakinnyi bayo benshi barimo barasoza amasezerano. Dushobora guhera mu izamu tukagenda tubavuga. Yego. Kadime ndiyara yasoza kuko yasinye igihe gitoya. Si igihe gitoya yari yasinye nawe. Eh yarasinye amezi atandatu. Kadime ndiyara. Ibyo bintu bikugora kugira ngo mbyoroshye. Eh kazura urabibuka. Kugira ngo mbyoroshye tutabitindaho. Turebe ninde rero ikwiri kongera amasezerano. Nabakinnyi batarenze bane. Eh muri abo bakinnyi. Narivuganye na Rugaju Ligani. Abakinnyi batarenze bane rero ikwiri kongera amasezerano. Kandi nabo nibongerera. Ubwawe nabahe. Nabo nabasimbura nibongerera. Ni Nsabimana Aimable. Akayigumamo. Sebyo eh nk'umusimbura kisese nagwereye ikeneye 11 abashya kushaka rero abasimbura biroroshye ni Nsabimana Aimable ko umusimbura kandi nabwo uri limite kuri wa mubare singomba gutunga abakinnyi 28 30 23 barahagije twarayibaze eh ikeneye gutunga 23 ko ni babiri babiri ku mwanya n'abazamu batatu abandi uzakenera uzakora muri junior batatu biroroshye kuko nari nabibaze ubundi sanga Rayon Sport ikeneye abakinnyi 11 abashya n'abasimbura n'abazasigara 9 bakaba 20 kazamura abandi batatu kuko biroroshye reka duhere kubashobora kongerwa ni Nsabimana Aimable akaba ari umusimbura Sancho Ramos we na mitima bari abasimbura n'abasimbura mitima afite amasezerano nibyo nyine ariko ngo nawe nuko afite amasezerano kazungura umusimbura simwemera nk'umukino ubanzamo warewe nyayo imaze imyaka 6 ari igikombe cya shampiyona aba mitima bigaragura babaraho ngaho nuko ngo nawe ubuzenguruka nawe ubuzenguruka utakwa nawe ni rompo urabura ibikombe uwo mitima hari nibyo ndi ya polisi na muhagire muhagire umukinnyi ukomeye ikabya karindwi wamba bareka uretse polisi ko polisi tuzishima polisi tuzayibona ikombe kizaba igitambaro kizaba cyambaye n'uwambaye nimero 8 mwongera amasezerano nk'umusimbura naza naguhenda rwose ni ibintu bibiri niba uguma muri reyo sinkwinginga ni ibintu bibiri inyo byo bireke kuri apere wabivuga ibyo kuri Lyon Sport kazungu naze kwirengagiza ibyo cyangwa ibyo none se yakoresha ibyo 200 yarahije 200 zakoze iki se zishize yakoresha ibyo mbongere batwike yagurishije yaguze nabi n'icyo kazungu avuga niyo sha kubwira amafaranga si ikibazo sho ufite umumaro sho gutunga 23 niyo mpamvu uvuga ngo nta mukiri wiye kandi kazungu akubwira ngo 11 abari bose hanze ariko winyo byo rwose mbabarira Rayon Sport kende gutuza abakinnyi bakinnyi mu mutabivuga kugira ngo mbyoroshye reka mbyoroshye Rayon Sport kende gusigana mu bakinnyi 9 ko nibuka reka dufata aba defenseri bane b'inyuma umwe arashoje abandi batatu baracyahari sibyo bugingo arahari mitima arahari na Seru Mugara cyahari uwongerwa n'umwe ubwo ni bane bazaguma muri reyo reka mfe gusiga n'uyu muzamu wa gatanu umwongerwa ko nawe ntagwenze ndashaka kureka ko Rayon Sport yahendwa n'iki Kadimi ishatsi ya mureka ishatsi ya mwongerera ubwo se waraguhenze Nsabimana ishatsi ya mureka ishatsi ya mwongerera ubwo se umukinnyi yaguhenda abo ni abakinnyi batanu inyuma hagati aracyahari uyu murundi nubwo isaza agira ati ntabazariwe Ngendahimana na mwongerera ntahenze ko ni umukinnyi mukuru ugufasha muri vestiaire kandi icyiza cye kintu hagati agakina n'inyuma kuba ni umusimbura cyo aba ariko ngo ayigumye maramugerereye boroheje Majaro na ngenda ibigenda Majaro na ubijanirane Majaro na ngenda Imana ni barindwi sibyo Rashid nk'umusimbura na mwongerera babaye umunani Mabare aracyahari subiramo akazungu ndo ngera amasezerano Rashid nk'umusimbura aho isubireho ko noti isubiraho ntabwo ndi bukwemere kukomeza uwo muntu umubwira ajye muri za musanze za mukura za ni ushaka rero amatsinda akura kabije nabi Kese Rashid muri musanze mvuga nta rinyo muri musanze oya byihorere kazo ariko na uri kuvuga Rayon Sport imeze gute yamatsinda cyangwa uvuga Rayon Sport ako musanze cyangwa uri munaje ngo ni uratuma mvuga reyo igeze kuri reyo ari ibintu byo kuri reyo nkumva nakwirukanka ndavuga umusimbura uravuga umuntu bitaka Kalisa Rashid muri Rayon Sport wowe
iryamye yamaze guhaga imeze neza itarasonza yirinda ko hari kandi kantu kandi kanyamaswa gacaracara ngo kayikore mu jisho ibintu byariyo mureke kunsembura tugeze mu bintu by'abakinnyi kuri Rashid kugira ngo byumve cyane nigire mukura musanze etenseri komesa bamasa nabande kwe abangabo naza kuri kugutanga bare aracyafite umwaka wa Rayon Sport nk'umusimbura nabakina 9 Arsene simushyiramo ni 9 gusa nabo mvuze Rashid navamo no 8 ariko gyewe mbona Rashid nk'umusimbura kuko kosa dukora n'iyo ngo Rashid nk'umukinnyi ubanza muri Rayon Sport icyo sinkemera nk'umusimbura kuko abasimburega ugomba kuba nabo kureba nibandi uratera gura umukinnyi wa Musanze wa Rayon Sport ngo aje gusimbura yego kazo nabo bakina 9